cyane. Ikaze muri Gate Shopping 900. Iyi stock yanjye nahita nk'isoko, dore ririmo ibintu byose musabwa, cyane cyane dore twakwitwaza nk'utuntu abasore bitwaza, utu ngutu bakita parufe, uduki abantu bafite basura imisuzi inuka, uduki twose dore bakitwaza ni parufe, bakajya basura bagahumuza umujyi. Dore mbafitiye uducupa tw'amazi bya Nili, bya bindi by'abakire waraye ukazanira nk'abandi bakire, nubwo nayo nayo mfite ariko izaza. Nkorera subscribe we, nkorera subscribe. Dore igisokozo, iki gisokozo rero cyifashishwa ku bantu bafite ubujwiri cyangwa se uduki nyine tuno baradusokoresha. Dore mufite none nabazaniye congo zihenze, wayibonye? Yireba ariko yirebe iyi nkweto, nta n'ahandi nari n'irindi soko na rimwe wayisangamo. Izi nkweto zirahenda cyane, utamaye amafaranga akomeye ntabwo nazigura. Izi nkweto ni inkweto zihenze. Uravuga kuri ibyo narakuzanira bote, wayibonye? Reba irahenze, ni ruganda. Gira vuba vuba nkorera ka subscribe, dore ubushomeri niwe. Reba ariko aka gacupa bo bakitwaza bagiye kunywa amazi kugira ngo baticwa n'icyaka. Aka ngaka abantu bafite inka zikamwa, inka zikamwa, dore ngo muzabura ibintu mufite, muzabura amasahani, si muba muri gato na hehe hose, ubu si muba mu mazu na hehe, ubu muzabura amasahani, mfite isahani ya mirongo ingahe? Dore ni ibiceri 100. Ngo mwabuze ibyo kunyweramo, abantu bakama inka, abantu bagira guti si ishake. Ngaho se nkorera subscribe nyine. Dore iyi si marete, ubu wasanga harimo na tombora. Nkorera ka subscribe nanjye ndebe ko nazamuka, ndebera ahantu nanjye ariko ndashaka kuzamuka. Dore abantu batwerera, ubu se uzajya gutwerera ubura icyo utwereramo? Wabura icyo utwerera mute? Dore amarakoste noneho, reka sinakubwira. Dore amarakoste, dore mukambara mukaberwa, ukajya no gutereta, reka sinakubwira. Amakote mashyashya, amakote ruganda mashya mutupi. Reba ikote, reba ikote rishyashya. Iri kote warijyana ahantu mu kirori, mu bukwe, cyangwa se ukarijyana gutereta ku basore muri ubu. Dore noneho iminyamerika n'iminayiro 900 we, genda urakaze sha, 900 ndakubiye kuko ubundi mba nararanguriye. To abantu muhaga amagare, abahaga amagare dore ngo babuze amapombi, isi ipombo ukabihaga. Dore n'agakapu kadi uzajya utwara. Dore inkweto nziza z'abagore, reba ariko urukweto rwiza rw'umugore ashobora kwambara akarujyana ahantu gutereta, nako ni ugutereta. Dore ko ibigore by'iki gihe byigize ibishenge, ndanabirambiwe baragatinga imatu. Dore bya bindi byisiga bya ruje bero n'ibiki byose, ubu uri inshinzi ugashinga ko aka kantu nikagutukuza ukaba mwiza. Nzarindagiye. Dore udukaramu gaca urubanza gacurama, si ngiyi? Ubu se wayigurira kwana? Muzabure kuza muri Getting 900 Shop. Dore buwate, iyi buwate irimo ibikoresho byose, hari aho uyizi? Getting 900 Shop, gurira iwanjye ndahita muhanamo na tombora. Dore amakayi n'amakarine, abantu mufite abana bakinya bakuburira, abana bakinya bakuburira bigana aya ngaya. Dore no abakuze babandi bageze muri za kaminuza na segonderi, niba ari segonderi ya simbizi. Dore ibikapu byo guhekamo abanyeshuri bajya kwiga muri interineti. Interinete iyo bagiye kwiga muri interinete baheka ibi, uri kumva? Dore noneho rero udupira tw'abana, dore iyi ni Getting 900 Shop sha. Nkorera agasubscribe ndebe ko nazazamuka. Dore udupira, dore udupira dusa nk'iyi jinsi nambaye, ndebera ariko njye nambara neza sha, ndifunga we. Gira vuba vuba nkorere subscribe ndebe ko nazamuka, dore ibintu birakaze. Mubure kunkorera subscribe ngo ntere imbere, ntabwo nzabagurira ibirindazi n'ibibwende n'ibibenyi. Nkorera subscribe. Dore hano reka nyuzemo n'impano mfite wumva. Ngiye kubaririmbira indirimbo y'umuhanzi bita Clarisse Karasira. Ngiye mfite impano yo kuririmba iri OG, reka nyitangire wumve. Wambereye inshuti y'amagara, wanyeretse umutima w'imfura, mu minsi yacu y'ubupfura umbera ingabo nziza. Kuri uyu munsi w'amateka ndabigushimye. Si wumva? Erega wenda kuzi n'ubundi uri gato keza, uri gato uba keza. Kanongere kuri iyi minsi y'amateka ndabigushimye, iyo mbega urukundo ruzira ikizinga.